hagomba kubaho urubanza komba kuba urubanza ntago nshaka kuvuga imanza tuzacirwa azaho urubanza rw'umubiri azaho urubanza rw'imirimo aho mitana navuga noneho nanahuranye na Maria arategereje nawe ategereje nk'abandi bose ategereje umunsi ko bapfuye kandi bajya bavuga ngo ijyanwa mu ijuru rya Bikira Maria byanditse hari n'umunsi byasomusiyo ngo niki byanditswe yabonekeye nde yagiye ryari hano mu isi ntari n'izina dukirizwamo si iby'umuntu ukomeye runaka na n'izina rya Kristo ari n'izina twahawe se n'use Maria niwe wagiye ku musaraba niwe apfira ibyaha byacu ariko iyo umuntu uvuze ngo ntabwo yibeshya uredi uba wakoze ikosa uba waguye mu mutego cyane kuko biravuga ngo uvuga ko ntacyakora aba yisimana iki inyabinyoma ukuri kukaba kutari muri we ariko uhagaze ari ukabeshya abantu ngo uri umuntu uri perfect biravuga ngo ari n'abantu njye numva ngo ntabwo ndi marayika mwari muzi ko n'abamarayika Imana babonamo bafute bo marayika bo ntubambwire none se bacyane batari mu ijuru iyo language uyumva ngo ntabwo ndi marayika marayika maze yimubonamo amafuti yamwizera gute se kandi barigometse na Lusuferi n'abamarayika ibonamo abafuti none ureba umuntu wabyawe n'umugore rwose ntabwo wabyawe n'umugore ahubwo isi ifite uburyo yubaka intebe y'icyoro ikagishyira hejuru umuntu agenda agakomera akinjira mu bitekerezo by'abantu nabo b'impumyi bakamujya nk'ikitangarirwa uwo nguwo ufite umwana w'umukene udafite ibyo kumwambika udafite ibyo kurya bihagije ariko wemeye akamubyara uwo kuri njye niwe mwiza kuruta utera inda agategeka kuyikuramo cyangwa se akamwica ataranavamo atarana komera ngo ariko imbere y'Imana nubwo yabamaze amasaha imbuto y'umwana nubwo yamaze amasaha ni umuntu wishe kuko ni ijambo ry'Imana rigomba gusohora n'ubuhanuzi maze kuko ubugome bw'abenshi buzagwira urukundo ruzakonja hari ubugome ndanye navuga ngo rero ngo kuko mu bihe byanyu abantu bazakwitirya no hino bazashakashaka ubwenge turi mu bihe rero ubujura ari bwinshi ubusinzi ari bwinshi ariko niba yagiye kuri njye ntibaye muteni wagiye akwiye kumubyara kuko natamubyara ni umuvumo kuri we n'umuryango we kubera ko uri kuzamuye ibiganza Imana ibonaho amaraso ariko ibi byose bizana iki umuvumo icyaha cyo kumena amaraso ni kibi wicisha inkota zicishwa indi ni ihame ni principe ariko se ko tugiye kujya mu gihe uzajya uvuga ukuri bagushinje ko wibasiye abantu ndumva mfite umutima nk'uwa Kristo icyo gihe afashe ikiboko rero nsema agatangira gukubita mba numva nagenda nanjye nkakubita ariko reka mbakubitisha ururimi yesi reka ntange ngusuhuzaho dukurikiye yaba ku Isezerano TV cyangwa se kuri Pastor Fanny Official nibyo agaciro gakomeye cyane kubagarutse kubana natwe reka nkwifurize kugubwa neza kandi nyagasani abe mu byawe byose dusuhuza inshuti zacu ziri mu bihugu bitandukanye duhereye kuzi hano mu Rwanda inshuti zacu z'Abarundi bari muri diaspora yaba diaspora nyarwanda cyangwa se diaspora y'Abarundi mwese muri sanga kandi turabakunda nk'uko namwe muhora mubitwereka kandi mukabana natwe kuri kamera n'ubundi mwabibonye turi kumwe na Pastor Gabriel umuyobozi mukuru wa Getsemani Ministries yego international na international kuko tugomba kugenda mu mahanga yose kugeza ubutumwa bwiza baremwe abizera bakabatizwa abizeye bakabatizwa mu izina rya Data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera si mu izina ry'umuntu amen kabigisha no kwitondera amategeko yategetse murakoze tari yandi y'abadiva ariko ariko pastor ni irihe tandukano riri hagati y'isezerano rishya isezerano rya kera n'isezerano rishya biroroshye cyane yego urabona ko umuntu agira icyo bita igicucu wumva hari igicucu aba ari n'umubiri isezerano rya kera rero cyari igicucu cy'umubiri mu yandi magambo iyo amategeko atabaho ntabwo Imana aramenya icyaha yego
isezerano rishya rero ni umubiri isezerano rya kera ni igicucu isezerano rya kera ni igicucu isezerano rishya ni umubiri umubiri ni Kristo murya umubiri wanjye nywe n'amaraso yanjye nubwo mutazasonza cyangwa mugira inyota niryo tandukaniro urumva igicucu gisa n'umuntu ariko neza si umuntu yego isa nk'agakiza ariko byaranze niyo mpamvu Yesu yaje kuko iyo riza kuba umubiri reka tugeza ku ntego y'Imana ntabwo yaraje ngo adupfire none ko hari abantu bajya bavuga bati kuva isezerano rishya rihari isezerano rya kera cyatakaje agaciro kuki uyu munsi mu kidusomera aya mategeko ntabwo ari agaciro kuzuye kandi twagerageje kugaragaza itandukaniro none se umubiri nawe ufite okay reka tuvuge igicucu nacyo gifite icyo kimaze kuko umubiri utariho igicucu nticyabaho none se urabona igicucu cy'intumbi oya habaho igicucu kubera ko umuntu akiri muzima agihagaze ariko none igicucu si uwo muntu ni nka byendi wamazaga ubushize ngo urusengero ni iki bereka ko ari urusengero rw'ubuyobire hari urusengero rurokare hari n'urusengero ruri evizibure rwo mu mwuka none se tuvuga ngo urusengero rwo mu buriro ntacyo rumaze abantu baratanze amafaranga bakagura amabati bakagura amatafari bakagura amarangi ntabwo rufite icyo rumaze abantu bajyamo bakugama ariko usigwa urusengero yego isezerano rya kera ni igicucu byagaragaje amategeko munsi yanditse amategeko ayahawe agiye gusata iry'amabuye ntabwo bayubahirije imana itanga andi mahirwe kuko yari yabwiye ngo nzagusa undi muhanuzi muri mwe utari Mose yavugaga Kristo uzaza kuzuza misiyo kompurete uzuzuza gahunda y'imana ku mwana w'umuntu murakoze kubera ko reka nongere aka kantu iyo urebye umugabo witwa Mose ukareba Abraham yego ukareba Eliya abagabo bose nabo mu isezerano rya kera bafite icyo bavuze imbere y'agakiza twabonye muri Kristo turebe Mose yazanye amategeko ariko amategeko yabaye umushorera w'agakiza Aburahamu ahagurukana amasezerano imyaka igera ku ijana ariko hari abaguye mu butayu ayo ni amasezerano Eliya azana ubuhanuzi arahanura ibitangaza birakoreka nawe aragenda ariko ntawe yacunguye niyo mpamvu ababonye i Yerusalemu ziriya ntumbi z'abera aba bagabo bababonyemo ariko bongera basubirayo basubira iyo bari Yesu ajya mu ijuru niyo mpamvu ntemera ko icyo ni icyanjye uzashaka kumvuguruza azaze we anyereka icyo bagikura impamvu ntemera ko mu ijuru umuntu uriyo ni Kristo umwana w'Imana nzima na data wa twese n'abamarayika abandi bose bategereje umunsi ko bapfuye ntabwo njya nemera abantu bavuga ngo guranuka ngo yapfuye ngo agiye mu ijuru reka da ntabwo njya mbyemera wenda yaruhutse kuko niwe se ajya mu ijuru se Yesu yari bwaze gufata itorero abamwizeye bazajyayo ariko umwanya urimo n'abamarayika n'umwana na data kuko niwe uri iburyo bw'Imana data uhora udusabira uhora twingingira uwo ni Kristo umwami twizeye turategereje rero icyo kuri njye ni ikinyoma ku muntu yagiye mu ijuru se yaciye urubanza hagomba kubaho urubanza hagomba kubaho urubanza ntabwo nshaka kuvuga imanza tuzacirwa hazaho urubanza rw'umubiri hazaho urubanza rw'imirimo rero aho mpitana navuga noneho nanahuranye
na Maria arategereje. Nawe ategereje nk'abandi bose. Ategereje umunsi ko bapfuye. Kandi we yavuga ngo ijyanwe mu ijuru rya Bikira Maria. Byanditse. Ariko njye numva babivuga da. Hari n'umunsi byasomusiyo ngo niki byanditswe yabonekeye nde yagiye ryari. Muzabitwereke. Kuko umuntu yageneye gupfa rimwe nyuma akaburubanza. Yari umukiranutse. Nose tuvuge ko nta bakiranutse bahari. Maria niwe mukiranutse wenyine. Hagureka yari nyina w'Imana. Reka mbongeye n'ikindi. Mubo okereka kankihorere kankihore nzabanza nako nkabaze mwuka wera. Ariko nawe ikana yaravuze ngo icyabwira mu gikora aramwemera nawe. Uyu Maria nemera ko ari mu bakiranutse kuko ntacyo ibyanditse mu veba. Ariko ntabwo ari udusabira. Ntabwo ari udusabira. Ariko burya umubyeyi yakugeza ku mwana byoroshye da. Umwana ubona aciye kuri Jonathan akaza akagukonvenka. Ntekereza ko nakugeraho byoroshye. Biterwa n'uburyo yitwaje. Hari ibyo utamuha. Gusaba ngira ngo wenda bakoresha biriya bintu byabereye Kana abwira abahereza ngo ujye wabwira mu bikore. Ariko ku bijyanye n'ikintu cy'ijuru ntabwo rwose ibyo byabereye Kana. Mwese ubu turi Kana kuko ntari n'izina twahereyemo gukirizwamo. Hatari izina ryande rya Kristo hano mu isi. Ntari n'izina dukirizwamo si iry'umuntu ukomeye runaka, n'izina rya Kristo. Ari n'izina twahawe se naryo nawe arimo yavugwa. Ariko kuko ari rimwe rivugwa n'iryo nyine, irindi uzana ni irihe? Maria niwe tuboneramo agakiza. Agakiza kabonerwa muri Kristo. Nuse Maria niwe wagiye ku musaraba, niwe wapfira ibyaha byacu. Murakoze. Ni indi ngingo tuzayiganiraho. Pastor, hari ejo bundi mu biganiro byacu byashize twigeze kujya tuvuga ku bintu by'abatinganyi byabaga byatangajwe na Kiliziya cyangwa se umushumba mukuru wa Kiliziya ku by'abatinganyi. Ejo bundi aherutse gukoresha imvugo avuga ko abantu bafite ibyiyumviro by'abaryamana bahuje ibitsina batemerewe kuza kuba mu gipadiri, batabyemerewe. Noneho ariko nyuma y'iminsi nk'ibiri abisabira imbabazi kuba yarabivuze. Ese aho ntitwaba turenganya papa, ahubwo hakaba hari izindi mbaraga zihishe inyuma y'iki kintu cyo, kandi izi mbaraga zikaba zifite ubushobozi burenze? Kuko niba papa yaravuze ikintu nk'icyo akaba yarabisabiye imbabazi, bivuga ko nawe ashobora kuba hari izindi mbaraga zirenze izo twe twanamurenganyiriza ko yaba wenda ashyigikiye abo baryamana bahuje ibitsina. Wowe nyir'ubutungane we ni umwere. Hakaba hari izindi mbaraga. Ni kuvuze nyir'ubutungane we ni umwere nta cyaha. Njye ndimo ndabyibaza. Nibyo wibaza. Kuko niba bintu ashobora kubivuga nyuma y'iminsi ibiri akabisabira imbabazi, kandi ibyo yari yavuze ntekereza ko ariko ari kwemera. Munyamakuru dutandukanye wavuze ko hari umuyobozi mukuru umwe mu bayobozi atari papa. Papa niwe wari wabitangaje. Niwe wari wabitangaje. Yego. Asoza agira gute? Aragaruka gusabira imbabazi. Yivuguruza. Ariko ngira ngo ni bamwe mu bakaridinari kuko nabo ni abantu bafata ibyemezo bibyegera bye. Niwe wari wabitangaje. Kardinari. Papa. Papa. Ariko arabyoherereza nyine abana nabo bagashyira mu bikorwa. None uti yaje kwivuguruza. Yaje kubisabira imbabazi. Bivuze ngo yakoze icyaha yaribeshye. Kuko
ubwo urumva niwe yatangaje ko abantu bafite ibyiyumvo byo kuryamana nabo bahuje ibitsina badakuye kuza mu gipadiri ubwo bivuga ko niwe yabisabiye imbabazi ntago nzi niwe wenda abafite ibyo byiyumvo yabahaye uburenganzira bwo kuba baza mu gipadiri ariko urumva yabisabiye imbabazi nge nicyo ndi kurebaho no kuvuga ngo yikuyeho ubutungane bwitwa papa nyiri ubutungane eno deka nkoreshe ikintu no kiriho cya numvise na amaso yange n'amatwanye yumviye hari umwe mu bayobozi ba kiliziya cyangwa se bapadiri nabo njyana abayobozi yajyanye n'ikiganiro n'umugabo witwa Musisi yego na kuri cano bita iriya y'umusore Kainijabo nundi mpadiri nawe navugaga witwa Rushiga Rushiga jiki n'umupadiri yagirana indirimbo yavuze ijambo aravuga ngo dirahari papa nyiri ubutungane okay umwe pasara kamwereka yuko yibeshye unde nawe akabwira ko icyo avuga hari abo bafatanije babashe kukigaho bakagitanga ari ukuri mu yandi magambo we ariho aradefanda ko agira gute atibeshye ari intungane ariko iyo umuntu uvuze ngo ntabwo yibeshya uredi uba wakoze ikosa uba waguye mu mutego cyane kuko biravuga ngo uvuga ko ntacyakora aba yisimana iki inyabinyoma ukuri kukaba kutari muri we ahubwo ibyiza ngo ni umuntu yadukaho n'icyaha akwiye kucyatura kuko niyo bwiye gute ikirano cya kutubabarira yego icyaha cyo kirahari kiraho ngaho ugitambukaho kiba kigukururukaho ariko iyo cyatuye ikirano cya kutubabarira irakubabarira rero iyo wagaze ukavuga ngo ngo ntacyakora ni nyiri ubutungane ukanabyita ni ikigirwamana wenda sitati niyitumva niyitavuga niyo twabiharira ariko umuntu uhumeka umuntu ureba ugira ijisho rya heheta ugira ibitekerezo byatokorwa noneho bamwe bari n'abayobozi bayobora abantu bagoye bababara ariko ninde muntu Imana yishimiye kuruta Mose Mose avuze ati Mana ugira ngo wicaba nkura mu gitabo cy'ubugingo atazanavuga ngo warafeyirinze misiyo yawe yarafeyirinze wabakwiriya none unaniwe kubageza kwicira mu butayu ijyane mvuga ati n'icyo mbwiye ndagikora kuko wambereye nkora mutima kuko twagendanye ariko Mose se yageze Kanani azize iki gukubita urutare inshuro zingana kubera kuremererwa ariko Imana kuko nayo uri umutunzi w'imbabazi yubaha abayobozi itira muzamura imushingura yikurekiro birarangira nta wigeze abona n'igituro cye kuko ni rugo rupfu rw'abera rw'abitwa ngo nabera bakure Imana bagenewe n'Imana ariko uhagaze ari ukabeshya abantu ngo uri umuntu uri perfect bibiri avuga ngo ari n'abantu njye numva ngo ntabwo ndi marayika mwari muzi ko n'abamarayika Imana babonamo abafute abamarayika bo ntubambwire none se bacyane batari mu ijuru iyo language yumva ngo ntabwo ndi marayika marayika amaze yimubonamo amafuti yamwizera gute se kandi barigometse na Lusuferi satani w'umukerubi barangiza ikabaca kuko bigometse hamwe kuko Imana ntihishwa n'abamarayika ibonamo abafuti none ureba umuntu wabyawe n'umugore rwose ntabwo abyawe n'umugore
ahubwo isi ifite uburyo baka intebe y'icyoro ikagishyira hejuru umuntu agenda agakoma akinjira mu bitekerezo by'abantu nabo bimpumyi bakamujya nk'ikitangarirwa. Reka babwire ibintu by'Imana biri very simple. Yesu aroroshye, ujejeta amaraso, ufuri umubembe, uri umuntu washizemo amenyo uramusanga ukamukoraho. Ariko kubera ubufarisayo abantu bubatse ibintu bikomeye, kuko abantu nyine nabo bahabye bakabagira Imana. Rero njye kuri ibyo byose ibyo ni amagambo, abantu basinze amagambo, sibyo? Uretse Kristo wenyine wababohora. Singishaka gutunga agatoki mesho ninga ngo se abo bagiye kwakira bagomba kuba batari abatinganyi, nusa binjiyemo abarimo se none batingana barabasohora. Erega impamvu icyo kintu kivugwa cya cyo gutingana, ubundi utingana n'uwo muje ibitsina ntago mubyara. None abantu basigaye batinya inda z'indaro bagahitamo gutingana aho batabyara. Urumva bazibyaye bo barazihandura bakajugunya uduhinja cyangwa se bakagira utwo bamira bigashongera amaho ngaho. Ariko se ni imikorere ya Satani yo kugabanya abantu, yo kwica abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kuko iyo wanze kubyara wowe ugashaka kuba muri ubwo buzima bwo guhisha ikibi, kandi ima umva icyo bivuga. Abaroma kangahe rimwe, Baroma kabiri, ngo Imana yabagaruriye gukiranirwa kw'ibyo bakoze mu mibiri yabo, sibyo? Bigize abanyabwenge bahinduka ibirimarima, bacura umwijima. Hasome bo bashobora kwica iperereza turi abantu b'Imana, ntabwo twabyaye, twirekeye Imana. Ariko ibe n'uwa kambereka badukurikira mu itorero nshumbye ejo nabonye agashya, ntabwo ari abantu benshi, ariko hari ikintu ubona ukuntu nicyo kigenda kuganza ibindi. Mbonamo nabita abafiyemere, abakobwa kandi bato, harimo n'abacikije amashuri, bose bakikiye impinja kandi ndabizi ko nta bagabo bafite. Mu muco uretse no mu Rwanda handi si ibintu bigayitse, yego. Ariko uwo kuri njye nubwo ikibi cyose ari ikibi, uwo ngo ufite umwana w'umukene udafite ibyo kumwambika, udafite ibyo kurya bihagije, ariko wemeye akamubyara, uwo kuri njye niwe mwiza kuruta utera inda agategeka kuyikuramo cyangwa se akayihakana cyangwa se akamwica ataranavamo ataranakomera ngo. Ariko imbere y'Imana nubwo yaba amaze amasaha, imbuto y'umwana nubwo yaba amaze amasaha, ni umuntu wishe, uri umwicanyi. Kuri njye rero ubu ngubu wamubyaye akamuzana, nubwo nawe ari umugogoro nk'ubu, ndiho ndasaba Imana ime umugisha. Twatangiye agashuri k'abantu nasari, nubake uburyo, sibyo? Bw'akazi bajye baza bafate ba bana babinjize mu ishuri babigishe ababishinzwe nk'uko byubatse. Noneho bagende bakore ka kazi bahembwe, ariko bagiye n'akantu batanga kuri wa mushahara wabo, ariko bana babo bize. Kuko usanga abo bana bari ku misozi, kandi abo bana niyo batitaweho n'ubusanga bari ku mihanda, n'ubusanga ari za marine. Kuki akura nta rukundo afite, ntazi se na nyina yamwutse nabi, kuko nyine barababaye. Urumva rero ibyo bintu by'ubuanti Kristo bagenda bakwirakwiza mu isi bishigikisha imbaraga bafite n'icyoro bafite, njyewe iyo nje hano ngaragaza ukuri.
murakoze yego pastor akoze kudufasha reka ngo umwanya duhe ubutumwa imana yagushyize ku mutima gusangiza abadukurikira amen ngiye ubutumwa afite nuko guhugura nubwo guca abantu basinduka bave mu mutego w'umwanda satani kuko gukiranuka niko gukomeza ishyanga niko gukomeza igihugu niko gukomeza umuryango kandi nawe ubwawe ni wowe kuzakomeza kuko umuntu akiranuka ni uzaba yikiranukiye biri ko bigira efe ku bandi nawe biba byayikugizeho mukiranutse shiramanga nk'intare ariko ukiranirwa byangiza abandi kandi nawe utiretse rero abantu bari gufata umwijima bakawuhindura umucyo ndabwira abantu ngo tugaruke ku mwami tureke gutana twe kudevia aho ducyamitse ibirenge hatariho haducyana mwirimbukiye tugaruke imana turenge kandi tugire neza amen hallelujah amen mu by'ukuri mu bintu mbaje ntabwo ndi bujye kure yabyo minota 10 gusa message ndabanyitambukije nk'ubu mugene ku mateleviziyo n'amaradiyo murayakurikira ubu hariho ubusinzi bukabije hariho n'urugomo rukabije ntabwo ariko byahoze kuko ni ijambo ry'imana rigomba gusohora n'ubuhanuzi maze kuko ubugome bwa benshi buzagwira urukundo ruzakonja hari ubugome haraka arega bise nabonye ariko ni ibintu bariho barama ni nka business bo baramamaza ya za kamera ngo ni mu mufata umujura fata umujura bakise ngo ni fata umujura fata umujura SK kamera ifata abajura cyangwa ikuraho abajura ibyuma bipima ADN bikuraho ubusambanyi kuko bagiye muri ibyo bintu babishushanya ubusambanyi ikuraho ubusambanyi cyangwa irabufavoriza nabajije ndanye navuga ngo rero ngo kuko mu bihe byanyu abantu bazakwita irya no hino bazashakashaka ubwenge turi mu bihe rero ubucuru ari bwinshi ubusinzi ari bwinshi ubu hari inzoga bise amazina sibikwangare ubu ngo hariyo bise magwingi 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 mu nce y'intare y'amajyaruguru hari tunuri uzayewe muntu hari ibiseyeye hari muri turi hari kagugu ubwo buyoga kuki abantu bahitamo kwijugunya mu biyobyabwenge ni ukubera ko batariho bari mu buza bw'amanegeka kazi nibaza ariko ribuna niba yorohereze izafunga ngarukize ryari ariko menya ko abashoramari bashinzwe kubaka amagereza barubaka nta kibazo hongera umunsi bakubaka ntihabona bajyamo umushinga waba warase nta kibabwiye gakomeka ibigori kageze gute karahari kubera iki nurako mvuze ngo iryo yerekwa mfite abantu nk'aba bafite abana bajye binjiza abana bige nabo bagende bakore akazi bahembwe noneho bakatwe icyigisha icyafashe muri ba bana kandi birakora ntabwo ari vision iranga idakwira akora ngira gutya n'abanyeje ibigori bagasya bakabakora akahunga bakanywa sindafata ifaranga ryabo sinzi aho rwose nsinzi ariko bafite ababitaho ariko uburyo byakorwa neza tujuje ubukene ese ubu ndabigurisha n'ibande ese wenda batwara izo ndwara izo ndazindara kubera iki hari ababa profita harimo ibifi binini harimo n'abato urumva nyine ibifi binini bijya ahantu hari nyine karasi yo hejuru mu mahoteli akomeye basohotse bagiye ku mazi
abubungira ngo ari interview yari yasotse sinzi ko ryatanye bishyirwa mu bikorwa rivuga ngo inda y'umwana utuje ubukure yakurwamo hakusinze uburyo indi tuje ubukure ibaho wenda avenir vision yaba igize nka isubira inyuma gato mu gihe yigaga ariko niba gikurinje ntubaye muteni wagiye mwakwiye kumubyara kuko nata mubyara no muvuma kuri we n'umuryango we awo rero kenshi je nama kuri ufite ntago bababyara bazikuramo kuko bafite n'ubumenyi ubantu batwana inda mu ngubuzindaro n'abantu bo hasi mugene mu ndebere nuwe mukobwa w'umusirim wize we intellectuel ugitwara inda y'indaro bazi uburyo babigenza bazi uburyo bikontrola kuba yakoresha kondomu kuba yakoresha noturiya dupirire n'iki hari ukuntu babigenza n'ibinini byo isuku twa dupirire hari ukuntu babigenza guhuse ibintu byo gutwara inda n'ibintu bitagezweho cyerekano basigaje inyuma n'amateka ariko ibi byose bizana iki umuvumo je navuga ngo na prefera wa wundi wayibyaye yego umwana azagira ikibazo na nyina agira ikibazo cy'imibereho yego sino no kwabwira ngo kubafasha ni ukubafavoriza kugira ngo bakomeze babikore oya ahubwo mbigisha uburyo bagomba kugira gute kwinjira muri Yesu neza bakindi bakuba ku buzima bwabo bw'umwanzi yarabashenye nonese ubyo mwana w'umukobwa bararyama mu kazi ukamanegeka wabyara ibanga cyane cyane bari abantu nuko banaringaniza umwana w'umukobwa atanye gupfundura amabere hari udungu hariya twamwe buriya buyoga aramusunikiye telefone amusunikiye agafiriti iwabo ntabwo ayirya erega ubukene buriya butindi nabwo bukura abantu mu byaha yagerayo akabapfuye kabiri nk'amakara ibyo bintu ninde wabihandura ni Kristo nabo yatoranije Imana itwenye ka tugiye neza ariko kubera ibyubahiro abantu bafite amafaranga barerangwa imishinga minini minini sibyo ituma igira abandi abantu macakara nta kuzamura ibitekerezo sibyo bagira amamodoka manini bagira ibizu binini bagira ibintu byinshi urumva yego ariko ese nayo ngiye gutandukira kandi manaje kugira ngo musubize ibibazo ne turi muri message atanga message rwose ndo ndavuga ibikurura imivumo nemuze ku buyoga kuri ubwo busambanyi kuramo inda bibwemo gukuramo inda no kuzibyara kusubira gaso kuzikura nukwica nubwicanyi bwibasiye mwaje kubona nabuze umugabo wabuze umugabo wihannye icyaha cy'inda wakoroye ngo ni uko yafashwemo na dogiteri kubera ko uburuka uzamuye ibiganza imana ibonaho amaraso kandi umugabo azabona umeze nkawe uzagera agati kubera wa muvumo w'icyaha n'ikinyoma mubwira ati dutandukane a divorce icyaha cyo kumena amaraso ni kibi dukwiriye kwihana tugaca bugufi wicisha inkota zicishwa indi ni ihame ni principe ibyo nibyo bizana n'ubukene bikazana abantu ubujura nababwiye ko kamera iriya ngo ufate umujura ntabwo ikuraho ubujura yego yagufasha wenda kumufata yego ariko inkoni ifata igufa ntifate iki ingeso rero navuga ngo torero mukanguke mukore umurimo wanyu mubwirize ubutumwa bwiza ariko se ko tugiye kujya mu gihe uzajya uvuga ukuri bagushinje ko bibasiye abantu ndavuga ukuri mu rukundo ku ijambo ry'imana rega njye ntago njya mvuga abantu ku byababaye ku biri babaho njye niheraho njye ndi igishoro cy'imana niba mvuga ndwanya uburaya nuko nacuruje indaya komisiyo y'indaya igira amafaranga ni uguhuza ni connection
ndenkeneye umeze gutya uyu nukareba ukamuhuza umwaka guhanunda kaguha ariko rura twara abantu muri Gayinomo nge nanavuga ngo ako niko gazi gatwara abantu kuzima abatubwire kuzima no bazabitubwira uko bigenda nge navuga ngo iyo nikuzima yange narinde iyo mvuga iyo byabwenye mvuga ikibitera nuko nabinyweye ndaza urumongi cyarecyo ndazi kurucuruza ese umuntu ngo ikirumogi umurya mu byabwenge bwo buyoga bwose abujyanwamo niki turi mu bihe aho umuntu adashaka gukoresha imbaraga ze ashaka gukoresha imbaraga ze artificial ene byo bidushira muri ya gahunda ya artificial intelligence ubwenge bw'ubukorano umuntu yanywe ubyabwenge akora cyane mu yandi magambo si ubukora ahubwo ni ikiba kimukoresha nicyo kimwizo mbaraga ibyo birumvikana neza bene data ubusambanyi rwoza mu byabwenge ubusinzi buza mu byabwenge nubwicane nabwo ni cyo byabwenge umuntu yanywe amaraso y'amandi na mu mutwe ntabwo bari stable haga batuje iyo byose bimarwaho niki bimarwaho n'imbaraga za Kristo ndagusengera ngo ahure nawe akwiyereke umenye ko ahantu uri gushakira n'ubutunzi urabona ariko n'ubutunzi bwanduye Imana tugire neza ejo umumotari yantwara arambwira ati atiwe ntabwo yatwara kiriya kikamyo atanguye ubujyabwenge kubera iki ni ku isi yubatse ariko muri abo ngabo harimo abitwara batanguye ubujyabwenge ariko nimbarwa undati wakura muri hoteli se udatanga n'ibindi utangwa mu gutanga ke amagambo n'amaso meza ayigoma no kugeza ku mukiriya customer care icyifuzo cye niko Babuloni yubatse ariko muri abo ngabo muri Babuloni hari ba Daniel bake batari yanduza ariko ni bake niyo mpamvu si tararimbuka ariko ijambo ryavuze mu Baroma ngo Imana ibagarura ingaruka mu mibiri yabo zijyanye n'ibyo bakoze ibyo bintu by'ubutinganyi abagabo kurarikirana gushushanya bwiziye badashaka abagore ahubwo bashaka abagabo bagenzi babo abagore bagashaka bagenzi babo n'uburyo bwo kwiciperereza yego imbere y'amaso y'abantu ariko imbere y'Imana ari ikizira ngo bahindutse biri marima urumva uno musikano umustare wambaye amaherena hafi 10 nangahe witubuye ku mukondo amatatuwaje umubiri wose ugendera mu modoka ya decapotable cyangwa range akata muri uyu mujyi wa Kigali bumva ko ari bigezweho byimpressione aba cyane cyane youth urubyiruko rurabikunda cyane niba mubona abahungu benshi usanga babashyizeho tudirede abandi bashyizeho duherene tago basi sombaraga ho ziva kana ababyeyi barabireberera mu yandi magambo ikinyoma cyambaye neza gisa neza gifite amafaranga kirubaho ariko ukuri kwambaye ubusa kuratinywa kurasuzugurwa kuranyagirwa ariko ikinyoma kikugamishwa ariko hari igintu bizagira gute bizasobanuka ndabizi ko nasera mu rucaca n'urugero nabaha mukuntu inkuru zabyacitse iyo mumbonye nkatajya kuvuga ijambo ry'Imana ry'ukuri nka risesengura nkarikira agaragara muranyanga uno munsi gushaka umugore umwe ukamureka cyangwa umugabo umwe ko mutumvikanye ugashaka undi nta kibazo umuntu uburenganzira bwe mutwamaga mudendezo niko wabyita mu byanditswe kandi biravuga ngo uwo mwashakanye nakagoze n'umwe mutwambara impeta iri ni isengero ritagira iherezo none urariciye ariko urabizi niba abantu basenda abagore bagashaka abandi icyo kintu impamvu nishinga agati cyane ni ikintu gikomeretsa umutima gikomeretsa bariya bashakanye kigakomeretsa n'abana kigakomeretsa n'imiryango niba rero niba mutemera ku isezerano ry'ubuziraherezo tujye kujya twambara impeta z'ibice uvuge ngo ntabwo ari isezerano ridafite iherezo tangiye ni iherezo habwo ni isezerano rifite aho rigarukira
twambare igice tumenye uriho dufatije tuvuge tuti aharaho you never know nta wamenya haraho nzagira bikananira ashaka undi uriho buryo abantu bihambiraho ibinyoma batazi ibyo binjiyemo ariko abantu nyine kubita inkuvu z'ubushye banze gukiza ngo bahinduke bafite uburyo babisiga buryo babyita imana toye ka tugiye neza izo nizo ngaruka rero kandi munyamakuru kuvuga ibintu bikomeye abantu mutuma turi kuvuga ibintu bikomeye turi kuvuga ibintu bikomeye nje bizangura kugira ngo ngire ibintu byinshi hano ku isi hungira ngo nanabigize nabo bya bikindi kibazo ariko imana igihe umugisha abantu bandeba bakumva bakabishyira mu mutima imana iha umugisha umuntu ukundira ijambo ry'ukuri mvuga bibiri avuga mu itanya mu ryahishuwe kandi nkavuga ijambo ry'imari kandi ntabwo mvuga ibyanjye mvuga ibyanjye binkurekeraho mvuga iby'uko ko nyirurimo hari byinshi nabonaga byatumaga nari kubamo ariko ndacyarukuze kandi ndacyarwishimiye kubera iki abana bangi bagomba kuba abanyamugisha umuryango wanjye abaturanye itorero uko byagenda kose tuzavuga ukuri muri Kristo muhago mugisha n'Uwiteka nkuko Imana basange abiyereka bihishurire mukundi itorero mushyigikira itorero ariko njya nibaza nkubwo mbasangije vision mvuze abakobwa babyariye mu rugo iwabo so banahafite bamwe usanga ari abaje bashakisha ubuzima kubera ko Kigali nifite amabanki nifite ibintu byinshi biteye imbere icyaro nacyo ni ubuhinzi ubu none ni muzubo mucyaro se barahinga hehe mucyaro barahinga hehe uzi kumara amezi abiri urya udakora presque atatu nane hubwo kuko na hafa atanu none se ikintu kiba kizera ryari utunzwe n'isuka amapano yabacikiyeho njya ndeba nane Kigali ariko ivu ujye ubibona musango panarodo yahinguranije hano cyange mwive ntazi kwambara gakweto nje ntabwo mfite amafaranga ngomba gure za bote ariko baze ukanije muri amazi y'imisi twahane fo umiceri ari mu murima ari wari magura ibiguja usanga afite umwato umeze gutya ibyo se birarebwa nje sabye inkunga uzabishobora hagurira abari abantu za bote kandi zirahari babambike kandi n'akazi dukora tukadevelope tukagure niyo umuntu ahingishaga isuku amenye guhingisha imashini ahingishe kaka nkavuge nge ndababara iyo umuntu aba nuwako tujye ujye mu matora nge ejo ryanjye naritanze kera ari kureba ibipinga hehe naterambere hehe ubuhinzi nta kigenda bwarapfuye hehe uburezi nta kigenda reka nkubwire waravangiwe imana ikurengere niba uzi ibyo gukora kandi byagira mumaro abanyarwanda guru depose umushinga wawe bazaga uburenganzira ari kureba akabutinde yaje yarusimutse hari icyo nabonye ejo n'abanyamakuru bari bategereje ariko abanyamakuru nange mugira umwuga utoroshye baje gufata amagambo ase babonaga kandi ngo ni padiri ariko amana ureze ariko abantu batumye abandi banga imana uburatukana urashingura abantu iyo niyo politiki nicyo navuga ni iki niba ubona hari bitage neza ngwino bikore genda umupasere ariko wiyambuye ikote nkambara bote urumva nkakoresha imwe amaboko n'abari abantu kandi nkabwiriza Yesu nkaberera imbuto kuko ngoma mukesha ndi muhembe ntari mvumere ugahera ngo ntabwo namuhembye sibyo ariko ibyo mbonamo kandi mpamagara n'abandi
dukwi Yesu asanga abantu boroheje akabazamura yega igihugu turabikane wose suko batabibona gifite ibazo by'ubukungu ariko umuti si ukubivuga si ugusebya si ukwandagazanya nimukora neza we ngwino ukore neza ngwino ukore iyo mishinga izamura abantu ariko kurwanira kuvuga no gutegeka no kuganza Yesu yatubwiye ngo ushaka kuba mukuru muri mwe nawe mugaragu w'abandi bitari ibyo ndabarahiye muzakomeza muryane mwicane muzane akaga abataba abantu bari basaba nifite nibaza ega bari abantu biyambara ibirenge bambara urukweto yaragiye ku cyaro cyangwa se hari umunsi mukuru yumvise bari abantu ni dore ko bakora akazi ko kunama ariko abahora bareba gutya batapinga bareba bakanura niba kizibazo mu bande niba teje ntambara niba intambara ziri kubera Kongo reba ngo imibiri ngo bafatiye mu kibira sinzi ko muri muranyumva deba izi ntambara ziri kucicikana bigira ingaruka kuri abantu bunama ariko bari abantu bazabazira wenda abo bakomeye ibyo bikomeza nta mwanya bifite babona ko ndocanga nabuze icyo gukora nabuze ariko mfite ibyo gukora kandi ibintu ntawe bimpembera ariko mfite ishaka ry'ubwami bw'Imana ryo gukorera abandi nge numva ikintu cyanezeza umuntu nuko icyo afite agisangira n'abandi kandi Yesu niko yavuze ngo nuko umunsi mukuru genda utumire impumyi n'ibirema n'abashonje n'abakene nibwo somwije azakugororera ariko baragenda bagakora za happy birth bagakora iminsi mikuru bakajya mu mahoteli akomeye umukene azajyaho ryari maze ukamujugira nkinywira inica ntikize kugira akomeze umubone nk'umucakara uri aho ngaho ubucakara bwahinduye isura iyo ufite amafaranga menshi utafite azahinduka umucakara wawe kuko arabyubatse ariko itorero ryo umuntu uri mu mwuka w'Imana avuga ukuri ntabwo agira utuntu tw'uducenga ahishahisha ngiye gutera imbere kwawe kugira ibintu evode nta kibazo mfite nanjye wabura umugisha kuri njye ugize amaso mwuka avuga uti uyu mwene data reka ngira icyo mumariya ko twote inyungu zuzuzanya ariko abisusu uko bameze arashaka kugira ngo akomeze gucengeza gushyire hasi ariko Yesu yaje kugira ngo imbuha zibohore tugomba kubwiza abantu kuri bakava mutego w'umwanzi satani bakiteza imbere bagateza imbere n'abandi ariko isusu uko imeze ije kumeze gushyire hasi ikunda abantu ibicucu abantu badasobanukiwe Imana tugenze kandi turengere dutabare murakoze mwagwa umugisha n'Uwiteka amen amen pastor akose cyane ku bw'ubwo butumwa n'impuguro zikomeye ku muntu waba wifuza kukuvugisha rwose nimero za turazipiningaho yaba ageze iryo yerekwa yaba hari ibindi yifuza byose ashaka kuba yakuvugisha nimero yawe turayishyiraho reka dusoze dusengera Imana yego wenda hari ikico kimwe nibasiye ariko n'abandi bumva ubutumwa bwiza pe hari abagiye hambwira pasa mfasha hari ukuntu mbona muri kuri kamera hano bati umugabo yaragafashe umugabo uhora mu ikote umugabo wafunze karuvate mba mpagaze muri pozisiyo y'umwuga wanjye ngomba gusa neza ariko ushobora gusa neza hano mu mufuka nejejwe naho hakeye ariko nubwo hari icyo cyiciro gifata akanya kikadukurikira babonye za mega ariko namwe Imana muri duke yabahaye mukwiye kudukoresha erega uyu murimo dukora n'uwanyu natwe uratureba dukwiye kuzuzanya muri bike ababyinshi bo tubihorere bafite urwabo ariko ikimbabaza ni uko abana b'isi bo bafite ubwenge ku by'ingoma yabo bo barafusha bagatabarana bo bagafashanya ariko twe aba bitwa ngo ni bene data bafite duke bari bane bigabane babirangize naho bakubiswe mfite ibintu byinshi navuga kuri izi kamera dukwiriye kwikubita agashyi urukundo si amagambo ni imirimo ni ibikorwa uno mwanya hari ibyo natwikiriye nagombye kuba nagiye gukora bishabyama nange amafaranga ariko navuga reka nsivuga ubutumwa bwiza dufite na bene data bamwe muri twe mudukurikira bageze gutya bafunguka amaso bagira ibyo bageraho nko babyubashyemo Imana batangiye kuyikoramo amakosa
uwo ni umurengwe ibidahari dufite n'abantu bagize icyo bafata baratarivuruguta cyangwa se yego batarasayisa ariko ba ntibindeba badashaho icyo yakora mu murimo iyo tuvuze kwitanga maturo gwikira umurimo w'Imana abantu baravuga ngo turashaka kwiberaho yego kubaho na neza kwacu ntabwo Imana ibyanga ariko iyo negzaje nkarenza urugero Imana yo mwijuru nibimbaza dufite umurimo munini wo kuvuga ubutumwa bwiza ejo bundi twafushe mikorofone hafi eshatu zose keyboard irajegera iyo tuvugije imitima irakira aho dusengera barikize amafaranga afa meza ngahe urumva Imana guha umugisha sini namushava ngo mungurire imodoka ntashari mfite hari umuntu na n'umuntu ariko nimwe ni mushiki wacu n'umukozi w'Imana bashaka kuvuga ngo kasidru urusenyo ga miliyoni magana yava ama miliyari ariko abasenya barahafite bafite n'andi bafite n'ahandi ariko ibyo ibyo muri iki kinyejana muri ubuzima nibyo dukwiriye kurwanza imbere koko kuko urusenyo rwa miliyari magana cya mirongo miliyoni magana evo tugane na nubwo uri kumbaza uba wigize nyoni nyinshi ibi nibyo bikwiriye koko muri iki gihe abantu batambaye inkweto tuvuga ngo zeze gutera imbere umuntu ayinka karima duvita hano muri gasabo ntago abantu bafite amazi ndabivuze ntago bafite amazi harandu duheni hano hakuri nta amazi ahari amazi ari mu gishanga nagatiyo kamwe inyange yasigaje ariko umurubura hari muri iki gihe mu rusengo rwa magana ye politike nta kibazo ufitanye nayo ahubwo ikibazo gifitanye n'abanyamadini ngo ranjirova njya aka gasuti barakampaye ni mikorofone mwayintije n'isabayintije sibyo n'urukweto bara nubwo bazanye do naka gapantaro niyimeta n'uwayinkoreye umugabane wanje n'ubutambye ariko kwa namba gakote ejo nange nararitanze kwa natanze hafa abiri ariko kurundi imitungo imitungo amazu ibibanza ariko ko ibi bintu tuzabisiga twaretse tukabishyiraho tuzabisanga kubishyiraho tuzabisanga ni nuko tubirekura ku bw'ubwami bw'Imana mu murimo w'Imana bafite ishyaka ry'umurimo w'Imana hari umuntu ejo bwo nongeye ndamuvuze ndagashorejeho avuye muri Amerika twega tuvugana hari igihe muturaga gutya mukatwibeshaho ndavuga mu buryo bufatika bitewe naho muba n'ibyo mufite umuntu w'Imana abeshwa n'ubuntu bw'Imana araza mweretse ko dusengera ndamutembereza abona ivumbi abona nta gisenge kina nta purafu abona nta miryango hamwe arimo ni ikirongozi arambwira ati ati ushobora kugirerekwa ukajya mu mujyi nimwo kuvuga atahana nta kigenda rwose nta mavuta ufite ariko numva ijwi ry'Imana aho hantu hari abantu nabo bakeneye Yesu ariko kubona n'abanyamubiri bashaka kubera mu mujyi bashaka kubera muri za kasiduru bashaka kubera ku mihanda y'imikara niba ufite umwuka w'Imana niba ufite amavuta y'Imana soka muri iyo miturirwa soka muri izo mva hari akantu ari igitabo nasomye kiranezeza ariko ntabwo abantu tubishaka cyanditse ngo rebellion church ubwigomeke mu itorero n'abantu n'abavuga butumwa b'Abanyamerika babaga muri izo sengero mu mayo makatedrali baza kubona ibyubahiro basohokamo bandika igitabo cy'ubwigomeke muke kuki abantu kurwana ibyubahiro niho haza izo kujya mu nkiko muri izo zaribu barwana ibyubahiro kubera iki banze kumanuka ngo bajye hasi ntabwo ibintu by'Imana ibintu byo guhahiramo niba mwarakijijwe mwaramenye Kristo nimusanga boroheje musanga boroheje ndumva mfite umutima nk'uwa Kristo icyo gihe afashe ikiboko akigirirutsemo agatangira gukubita mba numva nagenda nanjye nkakubita ariko reka makubitisha ururimi savisi nyinshi ubu dufite serivisi z'abanyamujyi yega abanyacyaro simvuze ngo nibo bakijijwe ariko niba waramenye Kristo
icyambere uguma gutanga ubutunzi bwawe uguma gutanga igihe cyawe uguma gutanga imbaraga zawe n'ubwenge bwawe iyo ni contribution imana gukeneye bya bintu uguma kundisha uwite uguma no kutindisha kubikundisha mugenzi wawe kunda mugenzi nkuko wikunda kundisha ute ku mutima wawe n'ubwenge bwawe bwose imbaraga zawe zose ibyo bikundishe mugenzi wawe bishyira mugenzi wawe ni umusada ukomeye cyane muha umwanya mu mutima wawe mu bwenge bwawe umuzamure hari ibintu mwiza hari ibintu mushoboye gukora mwazana tukazamura itorero ririsuzugurwe ariko barakubwira ngo kora share barakubwira gukora comment amafaranga ntushaka kuyarekura comment su kwandikaho amen nayira konta muri uyu murimo wa YouTube channel si share su gukwiranya kino kiganiro ugahita ufata WhatsApp zose ufite ugahita usharinga ubwo nabyo hari inkunga utanze like kari akamenyetso pa apana ko hasi ni ugupinga wemeye nabwo si inkunga utanze ariko nabyo kubera ubunebwe basa ndagukunda reka turakuzirikana tuba tugukurikira nabyo bikore yesu ati nari nshonje murangaburire nari nambaye ubusa muranyambika nari nyotewe mu cyo kunywa nari muzimbuye muransura bati ibyo mwabikoze ryari ibyo twabikoze ryari mwami ubwo mwabikora umwe mu boroheje nige mwabikoreye ese kuki impamvu njya gukora njya gukoresha mu maboko nuko ndabazi muri bene wacu iyo mubwiye ukuri kuko ngiye nahamagariye ukuri muranyanga ntacyo wamu ariko wabeshye akira inzu akira imodoka akira viza uzabibona ariko usubika ubwira we mutifu ni iyihe arashaka ku bwami bw'imana cyane ubwa mibwa indaye imana ibarengere ibafashe kandi bagiye neza murakoze nimufashe dushimire aba bahanga relax life center muri uru rugo n'uwazahaye havari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 2023 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp.